Hello, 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 guys, mumeze mute? Mumeze neza? Nanjye meze neza nkuko muri kubibona, meze neza pe, meze neza ku mutima. Namwe nizere ko mwese mumeze neza. Ndabakunda cyane rero, ndabashimira kandi ku bwa buri wese wakoze subscribe, share na comment. Imana imuhe umugisha nkuko ibyo hano ku mutima mugire impuhwe. Muri abanyamugisha nukuri. Kandi Imana izajya ibagirira neza mu kazi kanyu ka buri munsi kuko mama mwakoze ubwo bwabaga kugira ngo mudufashe. Imana rero ibikomeza ibahe umugisha. Ariko mujye munantera inkunga we. Mwagiye muntera inkunga nanjye. Yewe nk'ubu mashini yanjye barayibye, laptop barayibye, kamera barayiba. N'ubu kubona amafaranga nta kintu mfite. Nta bikoresho mfite, nambaye ibikoresho biterateranye. Uzi ko niyo mwaterateranya igihumbi cyangwa se senkisi, nagira ngo ibikoresho biga muri benshi. Ibihumbi bibiri na ibihumbi makumyabiri by'abasaga ni benshi birenga. Hari abantu batangira amafaranga nuko nagura ibikoresho kandi bikagenda neza, barangiye kandi nta muntu utibwa. Ubukene ni abasuma. Niba ari ubuzima nagize, nagiriye muri Kenya, nagiriyeho ubuzima bubi, sinzi ukuntu nabibabwira. Nageze noneho ndwara ikintu bari iki, habaye imbeho idasanzwe, habaye imbeho nyine yica. Ahubwo njyewe nuko reka mubabwize ukuri, njyewe ni mu buzima busanzwe, niyo naba ndwaye malariya ntabwo mbashiraze kuba mutakwivuza. Nta muntu mbwiye ngo ye kwivuza, ariko njyewe indwara yose narwara nkangana nayo mpaka ikize. Ndavuga izi ndwara nyine zoroheje. Wenda hari igihe nyine ushobora kujya kwa muganga ujya gucekinga iriya ntuza medical check up nyine bakareba hose hose ubuzima bwawe bwose. Ibyo ntacyo byo byose umuntu arabikoresha. Nubwo ndaheruka hashize nk'amezi nk'arindwi ntajyayo, ntabwo mperuka rero nta kibazo mfite, meze neza. Urumva ni ukuvuga ngo usibye gusa ibyo ngibyo ni ukuri. Niyo naba ndwaye malariya kandi ngenda nkabyumvamo nkumva ko ndwaye malariya, mpangana nayo kugeza njyewe ikize ikikiza. Niyo naba numva ndwaye umutwe, ariko reka mbabwire abantu barwara umutwe, ngiye kubaha umuti. Umuntu utazumva akize azanshake, jya urya umuneke mu gitondo, urya umuneke ku ifunguro rya saa sita, urya umuneke na nijoro ugiye kuryama urya umuneke. Nta muntu warwara umutwe nkanjye kubera ibyo bisitiresi byose n'ibyo bibazo byose nagize. Narwaye umutwe udakira, ndavuga ngo noneho umutwe niwe uzanyica. Ariko ndababwiza ukuri, aho natangiye kurira umuneke umutwe wanjye waragabanutse. Ikindi amazi, nubwo ngo amazi umuneke, umuntu utakunda ibinini nkanjye, njye ntakunda ibinini. Ibinini reka niyo, ahubwo nshobora no kubinywa hari nkarenga kurushaho. Rero niba wumva ko nawe umubiri wawe hari imibiri, hari n'amaraso adakora n'ahari n'ibinini, ngenda numva wapi. Fata umuneke urimo n'amazi menshi. Hari abantu banywa amazi ari uko yumva yashatse cyangwa kumva ko nyine ngo nuko agize inyota ngo agiye kuyanywa. Buriya nta kintu uba ukoze, nywa amazi ubikore nk'intuza, nk'aho ari intuza ari ihame, ubikore nk'aho ari ibintu bine biri ngombwa mu buzima bwawe. Ugomba kunywa amazi, ari amazi ya mu gitondo kare burafasha. Amazi ya saa kumi n'imwe y'akazuyazi arafasha, mu gitondo kare ukanywa amazi y'akazuyazi. Umuntu utabishoboye ukanywa mu gitondo amazi mbere yo kugira ikindi kintu na kimwe ufata, mbere yo kugira ikindi kintu na kimwe urya cyangwa se ushyira mu nda, banza ushyiremo amazi, unywa amazi menshi kandi ahagije. Ariko biba byiza cyane iyo unyweye nka saa kumi n'imwe za mu gitondo, biba byiza cyane kurushaho. Noneho nujya kujya ku kazi, niba waba udafata breakfast ya mu gitondo, abantu benshi badakunda gufata breakfast, ugasanga ntange buriya mu gitondo rwose numva ntanarya, mu gitondo numva nta kintu narya. Ariko byanga byakunda mu gitondo sinshobora kubura amazi n'umuneke. Ibyo bintu uko ari bibiri ngomba kubifata n'ihame. Amazi, umuneke. Ushobora kwibaza ngo mbanze iki? Mbanze amazi, hashira iminota mirongo itatu ngafata umuneke. Ku bantu barwara umutwe nkanjye rwose, ujye unywa amazi byagufasha, ukarya n'umuneke. Mu gitondo unyweye amazi, si byo? Hashize iminota mirongo itatu uriye umuneke. Tujya ku kazi, ndabwira abantu badafata breakfast, ariko niba unafata breakfast ntuzigere na rimwe uburaho umuneke. Ku bantu barwara umutwe cyane cyane
usibye no kuba urwara n'umutwe burira umuneke utuma n'ibintu byinshi by'ibihere mu maso cyangwa se isura mbi mu maso bishiraho ugasanga umuntu arakeye iyo unywa amazi ukarya n'umuneke na pome ku muntu wishoboye burira pome umuneke amazi bituma nyine utagenda mu byihuse cyane cyane ngo ube umurengera nyine ngo ube kumenya ibiro byawe byabaye byinshi cyane ugende kugabanya mbese nk'ubu ngubu ukuntu ungana gutya n'ibiro wenda mfite abantu babyaye barabizi ubundi umuntu wabyaye usanga nyine abyibushye cyane birizagara biraho by'amafuti nk'ubu ngubu ngewe urabona mbyibushye cyane nk'umuntu wabyaye kabiri mbese niba bavuga abantu tubunini atanabyaye noneho ntabwo ndi muto cyane cyane ariko nanone ntabwo ndi munini ibiro byanjye bifite ingano n'uburebure mfite niba ngo niba mfite wenda umuhungu mfite metero imwe na 80 ubu ngubu wagira ngo ndacyakura metero hari umuntu arangiza gukura afite imyaka ingahe umuntu arangira gukura afite imyaka ingahe we ni umunyuzi niba mfite metero imwe na 80 nkaba mfite ibiro 70 nubwo ndi gushaka kubigabanya bikaba 37 ubu mfite 70 ifunze murumva ari byinshi bijya gufitingana mbese bijya kungana ariko ubundi mba numva nshaka kunanuka cyane nka siporo ubundi nagombye kubyibuha ariko ngira amagufwa manini kurenza umubiri buriya nk'aho ngubu ushobora kuwunosha gutya ushobora kuwunosha gutya ukananirwa kuhafata kubera ko uruhu rwanjye rwegereye amagufwa umubiri wanjye uruhu rwanjye rwegereye igufwa cyane hari abantu rero buriya ngira ubwo ngo mfite amagufwa manini aruta umubiri hari noneho n'abagira umubiri munini kurenza amagufwa ugasanga umuntu ni munini pe n'ikidumbari ni munini cyane yenda ko nayo ifunshi ikaba yaza nta nambara cya gisentire ugasanga umuntu ni munini ni munini ni munini cyane ariko yajya ku munzani gupimisha ibiro ugasanga ni bike ko roti ntabwo zipima ibiro amagufwa niyo apima ibiro umuntu ufite amagufwa maremare amagufa manini ku mubiri n'umupira ku biro byinshi cyane cyane muzabicumi ku bagabo n'abagore buriya abagabo niyo bananutse ariko akenshi abagabo bakunda kurusha abagore ibiro kubera amagufa bagira amagufa menshi bagira amagufa manini kurusha abagore rero ushobora kubyibuha cyane ugasanga uri munini cyane cyane ariko wajya ku munzani ugasanga ufite ibiro bikeya ufite umubiri munini ufite amagufa menshi manini arenze uruhu arenze umubiri ufite nkange rero ngiye mfite amagufa manini kurenza umubiri akabiri kanjye ni gatoya ugereranyije n'amagufwa mfite niyo mpamvu iyo mbyibushye cyane uhita ubona ko nkomeyemo ukuntu nkomeye imeze nk'ikigabo guys rero maze iminsi ndi kuvuga ku bintu by'ubuzima bwanjye abantu barantutse kuri whatsapp nzi bari nagiye nakira mesaje zo kunuka murantukire iki murabona ko nkomeza ndashimira n'abantu batabagiye bohereza mesaje nziza banshimira kuri whatsapp bambwira ati Liliane komera ihangane ibyo bibaho ati nanjye wenda akambwira ati wenda nawe akambwira ati rero ngiye nanjye buriya byambayeho nanjye ubuzima bwanjye ni nk'ubwo bwawe neza neza bari abantu bagiye batera komenti kuri whatsapp bakanyandikira hari nabo bagiye bona abashuti banjye bakabinyandikira akambwira ati rero Liliane ati uzi ko nanjye buriya ubuzima bwanjye ari ubu ngubu nawe nabayemo reza abantu benshi bafite ibikomere urinda wambuza rero ngo kubishyira hanze yo kubivuga urambuza nkana ubuzima bwanjye ni ubwawe nshobora kubivuga cyangwa si mbivuga ubu n'uburenganzira bwawe si ibyo birebe cyangwa ubyihurire urumva niba waragize amahirwe ukaba warabayeho neza mu buzima bwawe bwiza ntabwo ngenza ya kuvuga ubuzima bwawe ngenda kuvuga ubwanjye urumva kandi kuvuga ntabwo uba mu mwenda ngo ndikwirata imiringa ngo cyangwa ngo ndikwishyira heza mwiyeze nkumva ari ikintu cyiza nigeze mvuga kirenze ntabwo ngende uba muntu wirata cyangwa se wo kuvuga ibintu byo kwiyemera n'ibyigenga ahubwo ni uko ushobora kuvuga gutyo ugasanga nta nzi humure ku muntu wenda nawe byabayeho cyangwa se umuntu biri kubaho ubu ngubu akaba yandeberaho urugero akavuga ati disi by'ubuzima burakomeza tujye numva isi yandangiriyeho ati none ndumva nkomeye hari n'abandi bababaye nyine nawe akumva yabishyira mu gaciro yasesengura ugasanga nawe arakomeye akomejwe nanjye kubera ko natanze ubuhamya kandi nanone nihanganishije abadamu bose cyangwa se ntaye
big up ku badamu bose bazi ko barera abana bonyine. Inshingano itoroshye, aba mama barera abana bonyine rwose mwubahwe aho muri hose kandi muzacika intege. Ntimuzemere kuva kubera, ntimuzemere gucika intege, rwarira umwana wawe. Komeza urwanire umwana wawe kandi uri intwari, uri intwari pe. Niba uzi ko urera umwana wenyine uri umumama cyangwa ukaba urera umwana wenyine uri umugabo, imbere y'Imana uri intwari kandi uri ubundi mufite umutima. Hari benshi ashobora no guta umwana we rwose akikomereza ubuzima akavuga ati ngiye nandi ndajya kuvukana n'umwana kubera iki. Sinjya mbabona benshi si ugasanga umwana umumama abyaye abana babiri batatu bane ari kohereza iwabo nta kintu kimwe bakora. Ese abo bana harya abo bana buriya bazagukunda gute? Ese niba utaragira amahirwe yo kuba wenda waba umugore ufite urugo cyangwa se umugabo ufite urugo, ntabwo ushobora byibuze kurera abana bawe ngo babone ko wenda hari affection babonye. Erega baba bakeneye n'intuza n'urukundo rw'ababyeyi, baba bakeneye urukundo rw'ababyeyi. Ntibaterana na mwembi rero nuko ngo nimba wowe ugize amahirwe ukaba ugifite wa mutima wibarire. Wari uzi ko abagabo 80% umugabo ashobora kuba aryama agasinzira yiziguye rwose atita ku bana be? Abana barerwa n'umugore na mama wabo. Umugabo ashobora kuryama rwose abaho mu buzima bwiza bunahenze abayeho neza ariko ntiyite ku bana be. Ariko umugore ugasanga umugore arara adasinziriye kubera abana. Abagore bagira umutima, ababyeyi b'abamama bagira umutima kandi kuraje ntimuzacike intege. Naho kwirirwa musubizanya n'abagabo umugabo wanjye ngiye ngerageza kumurega ngo wishyire ikirere, ntabwo ari byo bikemura ibibazo. Njye mpamvu ndi kubivuga ahangaha kuri ntuza, impamvu ndi kubivuga nuko ngewe deja namaze kwiyakira pe, wumve ngo nariyakiriye n'umutima wanjye wose meze neza. Kuki ntabibabwiye mbere ntariyakira? Kuki ntabibabwiye mbere? Nuko nabaga ntariyakira, urabona kubera ko namaze kwiyakira. Niyo mpamvu ibintu byose nifashe nk'ibintu bisanzwe. Uburyo umuntu afite agahinda gakabije kenshi yari akavugana ibintu umujinya n'iki, hari ibyo avuga wenda bibi wenda bishobora kuba byaba ari bibi. Ariko nk'ubu ndatuje, nk'ubu imyaka igera mu myaka ingahe yose ishize, 2019 ndi njyenyine n'abana banjye, nasubira ntarakomeye kandi nta muntu ukomera atarakomeretse. Nta muntu ukomera atarakomeretse. Guys, rero mu buzima bwanjye muri ibyo byose, ibyo byose mwumva byose byagiye bibaho, ibyo byose byagiye bimbaho.